Nyemerera ngusuhuze nanone ariko ngushimira wowe udahwema gukurikira gahunda zacu hano kumboni TV. Ni wa mwanya rero dukomeza tubagerera hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Havuzwe byinshi ku mugabo witwa Rusesabagina, ariko kwiburanishwa rye ndetse no kubyaha aregwa niyo nkuru yari imaze iminsi iri kuvugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rero kora subscribe utarayikora, ukande like, udusharingire izi nkuru hamwe no kudusigira ubutumwa, hanyuma ku nkuru twagiye tubaha ugende usiga comment kugira ngo tumenye mwazakiriye gute, bimeze bite, ese murabibona gute mwebwe. Tutagiye kure rero, havuzwe ku mugambi wa Rusesabagina wo gutoroka watumye gereza imucungira hafi. Hagaragaye ko Paul Rusesabagina ukurikiranyweho n'inkiko z'u Rwanda ibyaha birimo iby'iterabwoba. Hari inyandiko yohererejwe n'umuryango we ziri mu mugambi wo gutoroka gereza ya Nyarugenge afatanyije n'umuryango we. Rusesabagina wafashwe muri Kanama umwaka ushize ari kuburana mu nkiko z'u Rwanda ku byaha bitandukanye birimo iterabwoba bishingiye ku bitero byagabwe ku Rwanda bikozwe n'umutwe wa FLN ushamikiye ku mpuzamashyaka MRCD yari abereye umuyobozi. Kuva yatabwa muri yombi hagiye havugwa byinshi kuri uyu mugabo w'imyaka 66 wamenyekanye cyane muri filime Hoteli Rwanda itavugwaho rumwe. Hari ikiganiro cyitwa Upfront cyatambutse kuri Al Jazeera kuri uyu wa gatanu, cyatumiwemo Minisitiri w'Ubutabera Johnson Businge watumiwe inshuro ebyiri zitandukanye akaganira n'umunyamakuru Mark Lamont Hill. Mu gice cya mbere Businge abazwa ibibazo bitandukanye birimo uko Rusesabagina yageze mu Rwanda, aho asubiza ko yageze I Kigali ku bushake mu ndege, abatabwa muri yombi na polisi hanyuma agashyikirizwa inzego ziperereza. Muri iki kiganiro Johnson Businge yirinda kujya muri byinshi, gusa agasobanura ko dosiye ye iri imbere y'urukiko ko ariho byose bizagaragarira, ndetse ko nk'intumwa nkuru ya leta adashaka kuvuga amagambo ashobora kumvikana nabi mu gihe inkiko zikomeje akazi kazo. Mu gice cya kabiri hatumirwamo nanone Johnson Businge, aho yumvishwa amagambo yavuze mu nama yagiranaga n'abajyanama be baganira, aho anavuga ko hari amategeko yemerera gereza kumenya ibi ziberamo kugera no ku nyandiko zoherezwamo n'ibindi bihugu. Ni ibiganiro byagiye hanze mu buryo butari bwo, kuko atari cyo byari bigenewe, ahubwo ngo byakozwe n'umwe mu bakozi ba Minisiteri y'Ubutabera wibeshye akoherereza Ramo icyo kiganiro. Muri iyo nama n'abajyanama be Minisitiri Johnson Businge ababwira ko hari inyandiko imwe gereza yabonye igaragaza umugambi wo gutoroka yoherejwe n'umukobwa wa Rusesabagina, ngo igaragaza ko bari muri gahunda yo gushaka uko yatoroka. Iyo nyandiko avuga ko yabonywe na gereza ariko nyuma ikaza gusubizwa Rusesabagina. Aragira ati hari urwandiko rumwe rwari rurimo ibyo gutoroka. Ni urwandiko rero rwavuye ku mwana wa Rusesabagina rumubwira ibijyanye n'uko bari kugerageza kureba uburyo yatoroka. Rwabonywe n'umuyobozi wa gereza ariko narwo rwasubijwe Rusesabagina. Umunyamakuru Ramor yabajije Minisitiri Businge impamvu izo nyandiko za Rusesabagina zasatswe, asubiza ko biri mu bubasha bwa gereza kandi ko nta zindi nzego urwego rw'amagereza rutangiriza ibyavuye muri uko gusaka ibyinjiye muri gereza
keretse igihe mu byagaragajwe harimo ibireba n'izindi nzego nk'igihe hari ibishobora kuvamo icyaha ibijyanye n'ubuzima bw'imfungwa ndetse n'ibindi. Umunyamakuru yakomeje kubaza Minisitiri Busingye impamvu ari ngombwa gusaka inyandiko, undi asubiza agira ati none se iyo biba koko ari umugambi wuzuye wo gutoroka? Gusa icyo nkubwira, ibiganiro hagati y'umunyamategeko n'umukiriya we biteganywa kandi byubahirizwa n'amategeko. Mu rukiko kuri uyu wa gatanu ubwo Rusesabagina yongeraga kugaragara imbere y'umucamanza we, wowe umwunganizi we Gatera Gashabana bavuze ko iyo hagejejweho inyandiko z'ikirego ubuyobozi bwa gereza buzimwaka ntabona uko yitegura kwiregura neza. Itangazo rero ryashyizwe ahagaragara na Minisiteri y'Ubutabera kuri wa gatanu tariki ya 26 Gashyantare ritanga umucyo ku byo Minisitiri Johnson Businge yatangarije mu kiganiro kuri Al Jazeera. Ku kijyanye n'ibyo Rusesabagina yavuze ko yimwa inyandiko, itangazo kandi rivuga ko ibikoresho byose byinjira muri gereza bibanza gusakwa nk'uko amategeko y'urwego rw'igihugu rushinzwe ifungwa n'abagororwa RCS abiteganya. Rikomeza rigira riti ubwo Minisitiri yamenyaga ko hashobora kuba hari ibitarubahirijwe mu kuboza 2020 yahise ategeka ko inyandiko zisubizwa Rusesabagina ndetse na RCS isabwa kwita ku gutandukanya inyandiko zibanga n'izindi zisanzwe. Rivuga kandi ko Minisitiri Businge Johnson atigeze avuga kuri iki kibazo cy'inyandiko byimbitse mu kiganiro yagiranye na Al Jazeera kuko yatekerezaga ko abunganira Rusesabagina bashobora kukigarukaho mu iburanisha ryo kuri uyu wa 26 Gashyantare. Reka rero mwe mwese tubanye muri iyi nkuru dukomeze tubashimira ari nako tubibutsa gukora subscribe kuri channel yacu hanyuma mugakanda like aho bishoboka, naho bishoboka na none mugasiga comment. Imana ibarinde. Ciao ciao.